Ukamufata Melody, icya mbere twagombaga kumuha ikaze. Bariya bafana bose barebwa nitwe twababwiye ngo ni mu mufane, kugira ngo nanone bariya bose. Kandi waramukanye ngo bisi y'abafana wari wishyuye. Bariya bafana bose twe twababwiye tuti: "N'uyu ni umwana w'umunyarwanda. Nawe nimumwereke urukundo, show him love." Muri make uri mu bantu bashakiye Melody umufana. N'ubu ndabivuze, kuko urabizi, iyo nshaka kuvuga ngo nta mufana nshaka ujya kuri Melody, bose bari buhagarare. Kandi warabibonye mvuga nti "Seyeye", "Seyoyo", baravuga bati: "Badman itari inyamaswa irinjiye igikoko." Kuko bose baranzi, burya barabizi na iyo bandebye batya bati: "Igikoko", mujye muryongeraho inyamaswa iryana igikoko. Inyamaswa iryana igikoko. Nabo barabi, niyo nciyeho, narabikubwiye ngo niyo nciye mu modoka gutya bakambona, bano urebe iriya modoka, iriya modoka, iriya modoka, iyi modoka ngendamo ya Benz. Yabaye ikimenya bose. Banza wumve, ushobora kuba ufite hamwe 100 wowe zigerekeranye, ariko zacaho ntibazihe agaciro. Ariko bakavuga bati: "Ntabwo tureba iriya modoka, turareba ikigendamo. Hariya harimo zahabu y'igihugu, Badman, umusitari w'Imana n'igihugu, harimo zahabu y'iki?" Y'igihugu. Reka guhe urugero. Buriya twebwe ukuntu tubigenza, nkanjye urabizi neza ko buriya hari ikintu bita ngo ni fighting strategies. Mbabarire, fighting strategies ni uburyo bw'imirwanire. Buriya kera, wenda mwe muri abanyamakuru batari kumaze gukurikira ibyo biganiro biriho, buriya iyo ushaka kugira ngo umuntu umuneshe neza, umwereka yuko ashoboye. Akurenze, umwereka yuko ibyinshi mbese cyangwa se ibyiza ari we biriho. Urabanza ukamusigiriza.